abize muri Astrida ya Butare mu myaka za 95 96 ndetse na 97 nibo bakubwira neza umusoro ushinguye w'umubiri uhozagaye wagendaga bahoro mu kibuga ariko afite amashota akaze Karekezi Olivier Interscolaire za Butare mu myaka ya 96 zimuzi neza muri 97 Karekezi Olivier nibwo azatangira kuba hafi ya APR Football Club mu gikombe cy'amahoro ikipe yaje gukinira kuva icyo gihe kugeza muri 2004 Karekezi Olivier yatwaranye byose bishoboka yatwara mu karere n'ikipe ya APR Football Club aha ndashaka kuvuga ibikombe bya shampiyona ibikombe by'amahoro Sekafa Kagame Cup ndetse ariko by'umwihariko numwe muri ya generasiyo cyangwa se cyakiragano cyatozwaga na nyakwigendera Jean-Marie Ntagwabira aba batsinze Zamareke mu mwaka wa 2004 mu mwaka wa 2005 Karekezi Olivier wari witwaye neza mu majonjora ndetse no mu mikino ya nyuma y'igikombe cy'Afrika cya 2004 mu ikipe y'igihugu Amavubi yaje kwerekeza muri Helsingborg ikipe yo mu cyiciro cya mbere muri Suède iyi ekipe hagati ya 2005 na 2007 yayikiniyemo imikino 60 yose abatsindira ibitego 18 ndetse by'umwihariko muri sezo ya 2006-2007 niyo abatsindiye ibitego byinshi bigera kuri 11 mu mwaka wa 2008 Karekezi Olivier yerekeje muri Hamarika Meraten ekipe yo mu cyiciro cya mbere muri Norvège aha Karekezi Olivier yakiniyemo imikino 32 abatsindira ibitego 6 mu mwaka wa 2010-2011 Karekezi Olivier yerekeje mu ikipe ya Osters IF aha yari agarutse muri Suède mu mikino 49 yabatsindiye ibitego 6 amazi arashyuha ntagajye bagirwa iwabo wambeho 2011-2012 twatangajwe no kubona Karekezi Olivier agarutse mu ikipe ya APR Football Club yongera gutwarana nayo ibikombe birimo n'icya shampiyona 2012-2013 Karekezi yerekeje muri Tunisia muri Club Athletic de Bizerte aha mu mikino izwi 7 yakinnye yatsinze igitego kimwe Karekezi Olivier yasaga n'utangiye kunanirwa ibya ruhago aza kutangaza ko mugaragara ko asezeye nyamara ariko muri 2014 ubwo yerekezaga muri Suède kujya kwiga ibyo gutoza yahuye na ekipe yitwa Trelleborg biba ngombwa akaza kwikinira ariko abifatanya no kwiga gutoza iyi yakinnye imikino 15 abatsindira ibitego 4 muri uwo mwaka nyine wa 2014 mu kwezi kwa 11 inkuru yabaye kimomo ko Karekezi Olivier yabonye impamyabushobozi yo mu rwego rwa A guhera muri 2015 Karekezi Olivier n'umuryango we babana muri Suède aho ubu ari umutoza mu ikipe mu cyiciro cya gatatu yitwa RAIF iba mu majyepfo y'umujyi wa Helsingborg uyu mujyi wa Helsingborg iyo ugezemo kavuga Karekezi Olivier bakubwira ko bamuzi iba ariko ntago bikuraho ko guhera mu ntangiro z'iki cyumweru byatangiye kunugwanurwa mu bitangazamakuru bya hano mu Rwanda ko Karekezi Olivier ashobora kuba agiye kuza gutoza mu makipe ya hano iwacu mu Rwanda bivuga ko Karekezi Olivier amaze kugana n'amakipe ya APR Football Club yahozemo ndetse ariko amaze no kugana n'amakipe ya Sunrise utaretse na Rayon Sport Football Club iya bariyo babwiye ko Karekezi Olivier ashobora kuza kubatoza bijyanye n'ishusho ye n'umwana wa kadasohoka wa APR Football Club umukeba w'iyekipe y'ubururu bakubwira ko hari inzozi zidashoboka nyamara ariko abongereza nibo bagira ngo never say never arakoze rero mugenzi wacu Jado nkuko rero nabibabwiraga akuretse mbabwire ko muri studio turi kumwe n'abashyitsi ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado wiriwe urahahubu kuko aho uraharambye nyine ngusuye uyu munsi uraho rero ndaho ndakomeye ndabona uri ibuye Imana ishimwe ndaho ndi impingane rwose tukaba dufite rero n'undi mushyitsi hano muri studio ni Olivier Karekezi Benjamin tugwaye ikaze muri studio za TV 10 cyane cyane mu kiganiro cya Prime 10 urakoze cyane reka duhere ku kibazo cya nyuma witeguye gutoza Rayon Sport ikipe yari yose izama akazi ndi tayari kugakora kuba tayari ubwo ni ndi redi yo gukora ako kazi nyine nzaba nawe ubwo ni ukuvuga ko ushaka iki n'iki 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 kugira ngo turebe niba Rayon Sport kuko ni ikipe imaze iminsi ifite ibibazo urumva ushobora kuzahangana nabyo ibyo ari byo byose aho abagabo bari baricara ibibazo bakareba uko byarangira twumvikanye akazi nagakora ariko kandi uretse na Rayon Sport n'indi kipe iyo ari yo yose yifuza kumpa akazi nako nagakora numva nta kibazo reka mwongereho ikindi kibazo ndahera ku byo nabonye kuri iyi nkuru ndimo nshakisha abariyo bati ya twagira dutozwa n'igikona nyacyo noneho
Logique Olivier imyaka ibiragano bibiri byose akinye muri APR 1994 2014 2012 wongera kuza kugaruka mahangaha ahanzi yari challenge izahora cyane n'abanyarwanda mu mitwe yabo kubabwira ko hari ahandi ushobora kujya hatari muri APR biragorana ibyo byose ikibazo maze kirakomeye ariko ndakigusubiza uko mbyumva iyo ikipe nka APR yumva yifuza ko yatozwa n'umuzungu urabyemera noneho nawe ugashaka kandi kazi cyangwa indi kipe nka Rayon Sports yabishaka umunyarwanda Kiyovu Mukura yabishaka umunyarwanda kuko akazi kaba gahari mu ikipe zose kandi nkuko mora mbivuga ubundi iyo ukina mu ikipe uri umuhanga urayikinira utari umuhanga ukavamo n'umutoza rero iyo bakugiriye icyizere icyo bareba ni ugutsinda n'intsinzi iyo utsinze bakugirira icyizere watsindwa ugomba kurekera abandi nabo bakagerageza ubundi muri kariyeri y'ubutoza nuko biba bimeze ubundi muri aka kanya Desire nagusabye aka kanya rwose kugira ngo tuganire na Olivier mu buryo bubiri Olivier wo mu kibuga utari banakivamo na Olivier wo hanze y'ikibuga hanze y'ikibuga buri Olivier ndaza kumubwira ko tumuzi neza mu kanya nibwo aza kubibona ko tumuzi neza Olivier wo mu kibuga Olivier mpereye ku byo uherutse gutangariza imvaho nshya nkareba ibyo wahoze utangaza ejo bundi cyane cyane ku magambo nyakubahwa minisitiri yavugaga arebana n'abatoza bahani wacu mu Rwanda ndetse ku itariki ya mbere banatanze comment ku mutoza Jonathan McKinstry navuga nti kuva kuri cya gihe urokokera ku cyobo cy'igikondo kubera kuri umwana ukina football kukugeza ubu ngubu muri ekipe yawe noneho ahore uri mutoza nshatse navuga nti imyaka 20 narenga ni Karekezi na Olivier na football rwose bisa nkaho ni wowe na football ariko reka ndeke kubikuvugira football isobanuye iki kuri wowe ubundi ibyo byose ntago muri miliyoni 10 na zingahe zituye mu gihugu cy'u Rwanda iyo bishoboka buri wese yagomba gukina umupira ariko iyo ugize ayo mahirwe ugomba kuyakoresha nk'uko wabivuze nagize amahirwe ndarokoka ariko ngira amahirwe mbona akazi ko gukina umupira ayo mahirwe nabonye rero numvise ko nagomba kuyapfusha ubusa kuko nta n'ababyeyi nari mfite icyo nashoboye naragikoze kandi nanabishimira Imana kugeza uyu munsi kuko iyo ubikoze bikaguhira ukaba utunze umuryango wawe ngira ngo buri wese n'icyo abaharanira kuri iyi si ya Nyagasani none ibyo byose hari nk'urubyiruko rwo kureba yego aho uri hanze aho uri mu Rwanda ndagira ngo ururatire uwo Karekezi ari we bagomba gufataho urugero ibyo byose Olivier ni umuntu wakinnye mu ikipe ihora ishaka gutsinda ikabigeraho Olivier ni umuntu wakinnye mu ikipe ifite abagabo b'abayobozi b'ibitsure kuko iyo bakubwiye ko bashaka gutsinda wagombaga gutsinda niyo watsindwa ariko ugatsindwa kuko werekana ko hari icyo bashakaga so ngira ngo muri kariyeri yanjye kuko niyo natangiriye muri APR nicyo kintu cyamfashije kuko nakinnye mu ikipe y'abagabo ngira amahirwe mbasha no kwitwara neza muri ekipe nasiyonali kuko amahirwe nagize nari muri ekipe nasiyonali ngirirwa icyizere ngurwa n'ikipe yo muri Helsingborg bangura muri APR ntabwo nagiye muri APR batabonye transfer babonye transferi nanjye mbyungukiramo ngenda ngurwa n'andi makipe atandukanye niyo mpamvu kuri barumuna banjye icyo nababwira ni uko ugize amahirwe yo kubona yo kujya gukina i Burayi ntakajya yapfusha ubusa kuko iyo ubundi mu Kinyarwanda baravuga ngo inkoko ayitinze ihati baba ushobora kuba ubona ko muri shampiyona y'u Rwanda uri gutera uri gukina neza kandi ejo hari igihe ushobora bishobora kukunanira ukayicuza amahirwe wabonye yo kujya hanze ukagaruka niyo mpamvu
mutwe wanje numvaga ko ibyo nkora hano mu Rwanda bitagomba kugarukira hano kuko hari inshingano zo muri famiye yanjye nagomba kuba nafata nkafasha ariko kugeza uyu munsi muri kari yanjye y'umupira mu myaka yanjye yose ngiye numva ko ari umupira ndumva nta kindi kintu nteganya gukora ubuzima bwanjye umupira ni umupira kuri Karekezi niwe n'ubuzima so ubwo n'abatangira ngo Desire bakoramo ubwo butumwa bw'uko umupira n'ubuzima byajyana ukarenduva kuri igisi rwose tukagushyingura ndetse byaba ngombwa hejo tugashyiraho ya drapo nk'imwe ijya kuri koroneri abantu bakakwibukira rwose ko wakina umupira bigapfa gusa ko umuntu abishyizemo umuhate of course ibyo bintu nk'ibyo Karekezi Olivier yavugaga bigeraho nyine kuri uwo muntu uvuga ngo ngiye wakazi kanjye ni umupira ubuzima bwanjye ni umupira icyo nicyo cyambere ikaba passion yawe ikaba a yawe ikaba z yawe iyo ibyo utabifite rwose wigumira hano mu utaryaba abanyine Olivier yavuga reka rero muri iminota noneho reka kuri technique badufashe tujye muri Olivier wo hanze ikibuga nahagacishaho Karekezi Olivier isabukuru y'amavuko ni kuwa 25 z'ukwa gatanu buri mwaka Karekezi Olivier atangaza ko yarokowe no gukina mu ikipe y'abato y'igikondo iyo bitaza kuba ibyo nkuko yabitangarije imvaho nshya Karekezi Olivier yakagombye kuba yaritabiye Imana igihe kimwe na mukuru we muri genocide yakorewe abatutsi y'1994 iyo genocide nyine yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 yatwaye nyina umubyara Kayirangwa Adera ndetse ariko yatwaye bakuru be babiri Rwamugemaye Aimable ndetse na Gatera Eric Karekezi Olivier avuka mu muryango w'abakobwa batatu ndetse n'abahungu batatu asigaye mara umwe gusa icyarokoye bashiki be babiri nuko biberaga mu gihugu cy'Ububiligi naho Karekezi Olivier afite ikimungu ku mutima cyuko bishe mukuru we wabaga i Burundi areba ku cyobo cy'igikondo Karekezi Olivier hanze y'ikibuga turacyakomeza urebye ahasaga mu mwaka w'1997 nibwo impano ya Karekezi Olivier kugeza icyo gihe yagaragariraga mu marushanwa yo mu mashuri azuko izina rya interscolaire yatangiye kugaragarira igihugu cyose Karekezi azakina mu ikipe ya APR Football Club cyane igihe kinini ari naho abanyarwanda benshi bazamumenyera cyangwa se akaho bakiri izina azamenyekana nk'umusore ushinguye ukunda iteka kurangwa no gusabana na bagenzi be burungano Karekezi Olivier azamenyekana ku mupira we w'impano ariko by'umwihariko n'igihagararo cye n'umubyimba urambuye byakurura abashiki bacu Karekezi Olivier umusore wa luxe cyane ukunda kwambara bigaragara ukunda kugenda mu modoka mbese nka ya jipe ye icaha ngaha buri umwe wese ati Karekezi arahise abana bazwi uko bivugwa n'abamuzi ba Karekezi Olivier ni Karekezi Mignone Karekezi Luxe ndetse n'impanga aherutse kubyarana n'umugore w'umunyamisirikazi ni Winsoro Karekezi Olivier kandi hanze y'ikibuga aheruka kugaragara muri 2015 ubugamaranga mutima ye yamutegekaga gushyigikira umuhanzi Butera Knowless muri Primus Guma Guma Superstar ya 2015 yaje ndetse no kwegukana Karekezi Olivier umutoza wabigize umwuga kuva mu mwaka wa 2014 aheruka kugaragara atishimira amagambo yari yatangajwe na nyakubahwa ministri Uwacu Julienne ubwo yitabaga inteko Karekezi Olivier yashimangiraga ko abatoza bo mu Rwanda bashoboye kahubwa bahabwa amahirwe yo gutoza aribo badashoboye Karekezi Olivier kandi ku itariki ya mbere z'uku kwezi turimo gusoza yatangaje ko abona umutoza Jonathan McKinstry adakora ibishoboka byose kugira ngo abana b'abanyarwanda toza bafungurirwa amarembo yo kujya gukina nk'ababigize umwuga cyane cyane ku mugabane w'Uburayi iwabo wa McKinstry nyine bitegerejwe ko Karekezi Olivier kuri uyu wa kane aza kuba ari kapiteni w'ikipe y'abahoze bakinira Amavubi ubwo baza kuba bahura na bagenzi b'abahoze bakinira Uganda kuri stade ya Kigali ku isaha ya 9:00 kuri uyu wa kane so icyo twabikoreye rero Olivier tugira ngo tukwereke Olivier wo mu kibuga n'uwo hanze yo mu kibuga urebye byose ntene no Olivier football ariko noneho hanze y'ikibuga Olivier yes birashoboka nibyo nta kintu kizitira impano ariko kubura umubyeyi ukubyara muri 87 kuri accident y'imodoka yagize icyo gihe warufite imyaka 4 gusa kuzamuka nyuma y'imyaka 7
nawa mama rusigaranye akitaba imana muri genocide yakorewe abatutsi by'umwihariko bakuru babo b'icyitegererezo bavuga utaba nibo ba bamfasha umwe bakamwica ureba bashiki bawe batari bahari nubwo baje kugaruka nyuma muri iyo minsi yose ibyo byose yibwa iyo histoire yo muri 1994 kuyisohokamo kabakarekezi Olivier tuzi nibyo yakoze byose akarekezi numupira wakubereye se kukomora igikomere n'ukwirenga se byose ukabyibagirwa ni kamere yawe se cyangwa se zo ngufu za muntu umuntu yagatekereje ko na gake wari ufite mu mupira kagombye kuba karataka nyuma y'icyo gihe nizi embargo akoresheje mu byukuri ni nambara ikirangira agize amahirwe nsigara na bashiki banjye batatu uko iwacu tuvuka turi abahungu batatu n'abakobwa batatu ariko ni njye muhungu wasigaye nyine ariko noneho intambara irangiye nabashije kuba mu muryango nawo waje ubohora igihugu ngira ngo nahuye n'umugabo nakwita ko ari nk'umubyeyi wanjye kuko yagerageza kunganiriza ariko kandi nka nitangira no gukina muri APR nahuye n'abandi bagabo nabo baje babohora igihugu ariko noneho kasanga bagenda banganiriza kuko ni ibintu naciyemo n'ibyari byoroshye ariko uko nagendaga nyine umupira niko nagendaga nsubiza amaso inyuma y'imiryango twari duturanye hari benshi batigeze base nta n'umwe wigeze asigara ariko njyewe narasigaye usigana na bashiki banjye batatu hari abandi bashiriye ku icumu ariyo mpamvu nageragezaga gushyiramo imbaraga kugira ngo nasigara kandi ntibyari byoroshye kuko hari igihe nakinanaga n'abana bari bafite ababyeyi babo bakoze ibibi muri genocide ya 1994 ariko uko nagendaga mpura n'abo bagabo baranganirizaga uko nagendaga kandi ntera imbere muri football niko nagendaga ngira ingufu zo kudatuma abashaka kutumarira ku icumu wiyubaka birenzeho iyo ni partie mbi ya histoire ya Karekezi Olivier cyane natwa nayitinzeho dutangira partie ya kabiri rero malgré ibyo byose bibi Désiré abo hazi uganira n'abazi Karekezi bakubwira kubona icyo bamuzeho ni umusore Imana yihereye igikundiro Imana yihereye igikundiro kwaba uko ateye kwaba uko ari umuntu ufunguza hari abahungu biganye nawe gusabana barangwa ngo Olivier ngo yaracengaga agacenga nibuye n'icyatsi giciye aho ngaho cyane kuva muri za 1997 njyewe nageze Butare Karekezi havuye nk'imyaka 3-4 gutyo muri 2012 bari bakivuga Karekezi Olivier ahubwo bikana ntangaza nabashiki bacu bigaga EPR mu twiganaga EPR mugasanga ba Olivier se shaho kabarizwe I Kigali ko yavuye hano Butare bikanga niko bimeze umusore ufite umubiri akamenya no kuwambika imodoka ya Karekezi barayiranga n'ubu ugenda urebe yaparitse hari hanze ihora yiranga cyane ndabizi yaje I Kigali ndabimenye no kuza gutandukanya sasa Olivier rero igituma ndimo mvuga ibyo byose nabyo ntago byoroshye kumanaginga Karekezi Olivier wo hanze y'ikibuga na Karekezi wo mu kibuga twumvikana ko biragoye kuba wabura mu football muri equipe y'abukina miyari yose utari umustar haha ubimanaginga ute nibaza yuko ubundi ugomba kwiyakira ukuri icyo ukoze hari igihe abantu bashaka kugikunda cyangwa bakagikunda ariko yaba ndi hanze nifata uko ndi nkasabana n'abantu kandi niyo ngeze hanze ibyo ari byose aho ugeze hose ushaka kugira inshuti ukabana n'abantu kugira ngo muri njyewe ntago n'uburyo nambutse ntago nitwara ko ari kapiteni wa ekipe nasiyonali cyangwa ushobora kundeba wenda ukibuka igitego natsinze ariko mu mutima wanjye cyangwa mu mutwe ntago mvuga ngo ni umustari kuko ibyo simbiha agaciro wenda nemera yuko nshobora guhura n'umuntu akambwira ati ndagukunda nakunda gukina ariko kuri njyewe
nibisanzwe numva ari bisanzwe nibisanzwe nuko bimenyera Olivier nibe nizere ko inshuti zawe twaganiragaza ati nta kubeshye ufite abana bane yego umukobwa umwe mukuru Mignonne eri muri Amerika Alexe nagira abahungu babiri n'umukobwa ubucura yego hari urimo kwereka inzira yawe uri muri Amerika w'umuhungu Alexe niwe atangiye gukina gakina hagati kajya kambwira ko ntawe duhuriye mu mupira kavutse 2005 kandi kuri kontrole ya balo karabizi ariko kagomba ku nyana ni yamweru kagomba kugenga umubiri ubundi ibindi bizabiza byose ni nyagasani karekezi uri umuntu gutimo tugana ku musozo nyamunamenye iminota yawe ntaza ku minota ibiri sinturenze iminota ibiri Olivier uri umuntu twahoze tuva kuri ya histoire ibabaje y'amateka yawe uraje ugerageje kwiyubaka ariko inshuti zawe zatubwiye ko mu buzima busanzwe bw'urukundo mu kubaka umuryango naho ntago watangiye uhirwa kabone nubwo ubu wishimye n'umugore wawe Karekezi yamutse niwe muntu watuzaniye umukaza no umunyamisirikazi uri murabyumva nawe ufitanye n'abana yibarutse ndabyibuka ubwo yari yibarutse byari bishimishije cyane urahagurutse utangiye kuvuga uti ndishimye nanjye ntangiye kubaho ubuzima busanzwe ntibyagukundira mu buzima bw'urushako uranatinda ndetse ndakeka wafasha akanya ko kubanza kwezita mbere yo kongera gushaka bwa kabiri bigombe kuba nayo bitarakoroheye ubundi nuko abantu wenda iyo uvuze ngo Olivier hari uwo bakundanye bakarekana ariko ubundi narasabye asabye umukobwa witwa Anick tubyarana nyine Rixe ariko ntabwo twigeze dusezerana mu mategeko twagiye kubana muri Sweden kuko yari atararangiza amashuri biba ngombwa ko ashaka kujya kwiga muri Amerika gukomeza aranagenda asigarana umwana nyuma amaze kubona ubuzima bwiza n'ibyangombwa araza aramutwara so ntabwo nari kureka kariyeri ya football ngo njye kuba muri Amerika so twumvikana yuko twaba tubiretse tukabyihorera tukarira uwo dufite kandi tukubana kuko n'ubundi turubana yarankunda naramukundaga ariko ntibyaje gukunda kuko umujyi wa Sweden aho nari ntuye niwo umugore niwe yavukiye umugore ufite ubu ngubu twakoze mariage 2014 tubyananye umwana w'umukobwa mbega ni n'ubwo buzima nta bundi none nibaze ikibazo cyanyuma yego uri umuntu ukuzi nkanga kuri amafoto akareba n'ukuntu meze ko ngo karatekereza ko ni ibiryo byakuyobotse ni imyaka ese iyo umuntu ari umusportif agomba kurya iki agomba kureka iki yego ubundi njyewe ni ibiryo byose ariko nkunda inyama kandi simvuga ko nanywa ku inzoga ndazinywa ariko mu buryo buringaniye ariko ni ibiryo byose kandi icyo navuga nuko ufite umugore uzi guteka ntabwo ari umunezero turiya ipirawu ufite umugore uzi gufata umugabo neza biragaragara ngira ngo no gushimira imana ariko se nturuje ikibazo cya abasportifu n'abo murya nkatwe cyangwa mugira n'amarimite cyangwa se mugira ibyo mwiyongera kuko nkungu ugiye nk'iyo jado dusotse aragenda kama kabenzi ejo tukajya muri nyama choma kuko rwose tutagira ngo abaringa n'ibi sawa urumva imbuto wenda hari rimwe na rimwe iho bazigure nk'abana ariko ndebaho mwe niyo ritme mukoreraho cyangwa nibaza yuko ubundi njyewe mfata breakfast ya mu gitondo harya na saa sita harya na nijoro ntabwo uretse ko wenda nka saa yine hari ikintu ushobora gufata ariko burya biterwa no mu mutwe ushobora kurya ufite ibibazo runaka n'ibyo wariye ntibigire icyo bikumarira so ngira ngo wenda mu buzima bwanjye kuko ubwanjye nta bitekerezo mfite
nijya nk'ibisanzwe ariko mbona nta kibazo ariko ubona nta kibazo bisanzwe icyo nkora gusa nuko nkora gym nkanarya neza nta bindi iyo gym rero kanarya neza nibyo dutegereje ku munsi w'ejo Olivier Karekezi urongera kutwibutsa ko wabaye kapiteni wa ekipe nasiyonali ku munsi w'ejo ubwo muza kuba mukina n'abagenzi banyu nabo bahoze bakina ikipe y'igihugu ya Uganda igitekerezo cyiza benshi bashimye umwageze n'umwanya wo gusobanura yewe nubu watinze kuri gahunda twadufitanye kuko waruri mu myitozo turarikire noneho dusoza turarikira umunsi w'ejo ariko natubwira akari murori impamvu mwahisemo ibyo anatubwira n'umukinnyi akumbuye ehe n'umukinnyi akumbuye ku bwanjye numva iki gitekerezo twatekereje ubundi byari bigoye ubundi hari n'abakuru bacu batubanjirije bakagombye kuba barabikoze ariko twaje kureba dusanga ntabwo tujya kuko ariko icyabiteye hari DT muri Ferwafa twakinanye niwe wungirije DT mukuru Jimmy Mulisa akimara kuba DT naramubwira ariko ibyo ari byose kuba uri muri Ferwafa ugomba kubibyaza umusaruro nimba ari n'abarumuna bawe ukabegera ukabaganiriza cyangwa se hari ibyo tugomba gukora abakinnyi ekipe nasiyonali tukazajya tugira aho duhura tugakora imyitozo tukaganira nimba ari n'ibitagenda neza tukaba twanaganiriza n'abari muri Ferwafa no muri minisiteri byaba ngombwa tukababwira uko tubyumva twarabitangiye ariko kubera muri aya mezi twibuka abacu bazize itsembabwoko n'itsembatsemba ryazize abatutsi mirongo icyenda na kane tufata icyemezo cy'uko twakina amace n'abagande kuko abagande bitoza kabiri mu cyumweru bakinnye na Barcelona bavuye muri Kenya ejo bundi ubu ni igitekerezo twari twafashe kandi ni igikorwa twatangiye kitazigera gihagarara ni ukuvuga ngo tuzajya dutumira n'ayandi makipe natwe tujyeyo ariko iyi mace turasaba abanyarwanda bose bakunda umupira w'u Rwanda kuza kudushyigikira kuko hari abakinnyi benshi b'abahanga bakinaga i Bugande baje kugira ngo dukinane kandi kizavamo turifuza kuba twakigenera imfubyi zazize Jenoside yakorewe Abatutsi mirongo icyenda na kane kandi bitabuza yuko n'ikindi gihe cyangwa ikizavamo twagira icyo tugenera abo twakinanaga hari Bajamarina Gwabira basize abana bato hari umuryango wa Claude Ishimwe hari umwana wa Mafisango udafite uko yishyurirwa ishuri icyo tuzabona kandi tuzagerageza kuba twagira icyo tubagenera noneho icyo gikorwa kikazakomeza kuko turifuza no kuzatujya no ku bitaro hari abarwayi badafite ubufasha ni igikorwa kigomba gukomeza wenda n'inzabana n'ahari ari abazasigara kandi ndibaza yuko tuzabigeraho ninde umukinnyi ukumbuye mu wakinanye ubu twakinanye abakinnyi bose njya mbakumbura ariko njye ni uko ubwanjye nari nabajije na Gatete Jimmy ko azaza ariko ntabwo yabashije kuza kuri ubwo niyo mpamvu nagerageje kubwira na ba Saidi Abedi nabo barahari ariko biragoye kubivuga kuvuga uwo nkumbuye ariko bose ndabakumbuye kuko twagiranye ibihe byiza hari ba Bogota Alabama hari ba Katauti Amadi hari abakinnyi benshi twakinanye ariko ni nayo mpamvu ngomba kuvuga ngo ejo uzaba ari umunsi w'ibyishimo cyane cyane kuri twe tuzaba tubareba nta kubeshya ubundi bajya bavuga mu kirundi ngahari mene habarekize iriko byari bigoye kubona aho Olivier Jima adahari byari bigoye rwose iyo yari realite ariko ni nayo mpamvu avuze ati nabanje kumuhamagara ntibyamukundiye akazi karamufashe muri Leta Zunze Amerika ariko kubera ko mutubwiye ko ari bizakomeza ubutayaje muri vacances nawe tuzamubona kuko yaratubwiye ati nanjye ndahari mubikora ariko muzi ko nanjye uzagera i Kigali urani twamureka akajya kwitegura match tunamushimira cyane urakoze cyane kuba witabira ubutumire bwacu kandi tukatugujije ko abazafite akanya bazaza kukogeza nkuko twabikoraga kijya gihe muzamukoze cyane shadow nawe urakoze cyane Desire